Bite se? Ni sawa. Amakuru se? Ni sawa. Witwa nde se? Nitwa Alexis. Alexis, ko mbona uri koza moto se, moto urayizi? Iyi moto ndayizi cyane. Nose igira amapine angahe? Atatu. Atatu, kandi mbona iyo uri koza ifite abiri. N'iri rirayitwara. Irihe se? Iri nijoro niryo riyitwara. Iyi ni iyi ni automatique. Ubwo ifite abiri iba imeze ite? Ifite abiri ntabwo nyizi. Aha. Moteri yayo se ni iyi? Moteri yayo nka zimwe z'ibyuma. Moteri nyine itwara moto. None moto ntabwo igira moteri se? None se ko amapine ariyo atwara moto, moteri ntabwo nyizi. None se kugira ngo amapine yikarage bigenda gute? Ni iki kiyatwara? Bakora hano. Aho hitwa ngo iki? Aha ni vitesse ya mbere. Ubundi se iyi moto igira vitesse zingahe? Ebyiri. Ebyiri? Ebyiri gusa? Iyi igira vitesse ebyiri. Iya mbere se ubwo ni iyi? Iyi ni iya mbere, iyi ni iya kabiri. Iyi ngiyi ni iya mbere, bagira gutya ubwo igiyemo, iyi ngiyi bagira gutya ubwo ivuyemo. Oh. Ah. Nuko rero ubwo se iheka ibintu bingana iki? Iheka abantu babiri. Navuze ibintu. Ntabwo iyi iheka ibintu. Iheka abantu gusa. Iheka abantu. Abantu bangahe? Iheka umushoferi n'undi muntu uwo baba bahetse. None se ubundi kankubaze, ubundi iheka ibintu byiza gusa, nta ibibi ntabwo ijya ibiheka? Oya, oya, iyi ngiyi kubera tugiye mu mpera z'umwaka, niyo mpamvu ndimo kuyoza, igomba guheka ibyiza gusa. Ntabwo yaheka ibibi. None se akabazo k'amatsiko. Yego. Ubundi ikintu kibi mu Cyongereza bacyita ngo iki? Ikintu kibi? Aha, icyiza ni good. Ikibi? Ikibi ni bad. Ha, numvaga bavuga ngo bad, ngo uri bad, ubwo numvaga ko bavuze ngo uri umuntu mubi, ubwo n'ikintu kibi ni bad. None se ikintu kibi si cyo bacyita ngo iki? Badis.